Mwiriwe neza turabasuje kandi tubaha ikaze mu makuru ya televiziyo y'u Rwanda agezweho kuri aya masaha nge nduwitonze Providence Shadia tuyahere hano mu Rwanda aho madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame yasabye urubyiruko rw'abanyeshuri kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu cy'abarezi kandi gikomeje kubagirira icyizere. Ibi yavuze kuri uyu wa gatandatu ubwo yitabiraga ibirori byo gusoza amashuri yisumbuye y'abanyeshuri barangije mu mwaka w'amashuri wa 2024 muri Green Hills Academy. Ni inkuru irambuye twateguriwe na Karine Umutoni ari kumwe na Safari Désiré. Abanyeshuri barangije amasomo asoza icyiciro cy'amashuri yisumbuye muri mwaka wa 2024 ni 114 bahawe izina ry'indatabigwi. Bize amasomo ajyanye n'ubumenyi, science, ikoranabuhanga, ubukungu n'indimi. Bishimira intambwe bateye mu myigire yabo. Uru rugendo rwari rurerure ariko ikintu nakuyemo cyane ni inshuti nziza nzagumana nazo mu buzima. Challenges ubundi ni ibisanzwe by'abanyeshuri, time management, homework nyinshi nyine ugomba gukora neza n'ibizamini. Ndashimira ababyeyi n'abarimu badufashije muri iyi myaka yose itandatu muri high school. Ndabashimira kubera nibo baduhaye courage yo gukomeza, nibo baduhaye support dukeneye. Nzakomereza muri university yitwa Oxford Brookes muri UK. Naje navuga icyongereza ku nabashe kukimenya kuko nendi francophone. Ndashaka gushimira abantu bose kandi urugendo rwari rwiza n'ubwo rwari rurerure ariko byose ni ibyishimo. Ndashimira n'ababyeyi banjye kuba baramfashije muri ino myaka yose. Nzagenda kwiga Carleton muri Canada muri ibintu bya economics. Umuyobozi w'ishuri rya Green Hills Academy Daniel Oringa avuga ko abo banyeshuri banagize uruhare mu bikorwa by'ubugiraneza bigamije gufasha abaturage batishoboye. Mu izina ry'ababyeyi bafite abana barangije umwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye muri iri shuri, Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente avuze ko uyu ari umunsi mwiza wo kuzirikana kwitanga gukomeye n'inzira zose abanyeshuri banyuzemo kugira ngo bagere kuri uyu munsi. Yashimiye kandi Madamu Jeannette Kagame n'ubuyobozi bw'ishuri rya Green Hills Academy ku ruhare rukomeye bagize mu kwita ku burezi bw'abana ndetse no kubafasha kuba abantu bakomeye bazigirira akamaro. Yasabye barangije amasomo kwigirira icyizere. Turabasaba guhora muzirikana aho mugiye kwiga kuko abenshi muri mwe batubwiye ko mugiye gukomeza amashuri ahandi mu bindi bihugu cyangwa se mu Rwanda. Inshingano ya mbere mufite ni gahunda yo guhaha ubumenyi kugira ngo muzagaruke kubukoresha mwubaka igihugu cyatubyaye. Mufite uruhare runini mu kubaka u Rwanda twiyemeje, u Rwanda twifuza, u Rwanda rutekanye, u Rwanda rwagutse mu bitekerezo ndetse no mu bikorwa. Ababyeyi banyu turabizeza gukomeza kubashyigikira no kubaba hafi mu myigire yanyu ndetse no mu bindi byose muzamukeneye gukora. Muharanire iteka kuba ku isonga aho muzajya hose no kurangwa n'imico myiza. Imico mibi ntabwira ngo umunyarwanda twifuze, ndetse icyo dukeneye ni ukurangwa n'ikinyabupfura kandi n'izindi ndangagaciro zose mwigishijwe ndetse nizo muzigishwa mu gihe kiri imbere ziranga umwana w'umunyarwanda igihugu cyifuza. Ibi bizafasha kandi kugera ku ntego zanyu no kuzuza neza inshingano muzashingwa. Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame yashimye umuhate w'aba banyeshuri, ababyeyi n'abarezi bababaye hafi. To the graduating class, the class in Databigwi. Iki ni igihe cyanyu cyo kwishima. Icyo mwifuzaga mukigezeho. Mwize imwe mu nteganyanyigisho yuzuye cyangwa ikenewe ihabwa abanyeshuri bakiri bato, haba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Barezi mwafashije abanyeshuri kugera kuri iki cyiciro, namwe ndabashimiye. Mwabaye inkingi insinzi yabo y'ejo hazaza. Nizera ntashidikanya ko bazabigeraho. Babyeyi, mwarakoze cyane gushora imari yanyu mu burezi bufite ireme bw'abana banyu. Mwarakoze kuba hafi y'abayobozi b'ejo hazaza muri ibi bihe bikomeye by'ubuzima bwabo. Madamu Jeannette Kagame yahaye impanuro abanyeshuri barangije amasomo yabo. Many of you are wise beyond your years, I've heard. Bamwe muri mwe mufite ubwenge burenze ikigero cy'imyaka mufite nk'uko nagiye mbikurikirana. Ku bw'ibyo rero muze mudusange, muze muzanye ibitekerezo byo guhanga ibishya kandi muhuza imbaraga kugira ngo mutange umusanzu wanyu mu iterambere ry'igihugu cy'abareze kandi gikomeje kubagirira icyizere. Muhore muzirikana gufata inshingano,
no gukora igikwiye no gukora amahitamo meza kuko byose biri mu nshingano zanyu. Mwibuke kwita ku buzima bwanyu bwo mu mutwe kandi igihe cyose muzumva mukeneye ubufasha runaka muzareba abo mubibwira kandi mumenye guhitamo neza abo mugendana nabo. Be careful of your associations. Iki cyiciro kirangije amasomo muri iri shuri cyagize uruhare mu gutangiza imishinga ibiri harimo ugamije gufasha abakobwa babyeyi bakiri bato mu ntara y'Iburasirazuba n'undi urebana no guha abaturage ibitabo byo gusoma. Ubuyobozi bw'ishuri bwavuze ko aba banyeshuri barangije amasomo bamaze kubona kaminuza zisaga ijana ziri hirya no hino ku isi ziteguye kubakira kugira ngo bakomeze amasomo. Urwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze rwagaragaje ko isomo ryo kwihangira imirimo entrepreneurship ryavuguruwe uburyo ryigishishwamo kugira ngo umwaka utaha abanyeshuri barangiza bazajye bagaragaza ibyo bize mu gihe bazaba basoje amasomo. Ibi byatangajwe mu gikorwa cy'amarushanwa rusange y'abanyeshuri mu bigo 30 mu turere twose tw'igihugu. Ibindi kuri iyi nkuru reka tubibaze Jean Paul Turatsinze. Nige na Josue umunyeshuri mu kigo cy'amashuri cya Groupe Scolaire Nkombo mu Karere ka Rusizi n'abagenzi bakoze inkoni y'abafite ubumuga ikoreshwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Naho Paterne n'abagenzi bo mu ishuri ryisumbuye rya Kagarama mu Karere ka Kicukiro bo bakoze imashini yumisha imyenda yameshwe bayikora mu bisigazwa by'amakarito yangiza ibidukikije. Ni mu gihe abanyeshuri bo muri seminari ntoya y'Indera bakoze ifumbire y'amazi mu bisigazwa by'ibitoki, ibijumba n'ibindi. Iyi ni imwe mu mishinga y'abanyeshuri bo mu bigo 30 byo mu turere 30 hirya no hino mu gihugu yahize iyindi igera ku rwego rw'igihugu. Uburyo nyine ikoramo ifite sensor isensinga ikintu cyose cyitambitse ubwo imbere yayo muri santimetero wenda biterwa n'uburyo wayikoze. Nimba ari santimetero 60 ubwo ikintu kizaba kiri imbere yayo muri santimetero 60 ubwo ngubwo iyo cyumvise ihita isona isendinga nyine sinyare kuri no baza igasona nawe ugahita wumva nyine aho hantu hari ikintu wenda kikwitambitse warangiza ugakata ku ruhande. Ikoresho twakoze cyitwa mixer kidufasha kongera amajwi yenda mu kiganiro mbwirwaruhame kidufasha kuba twabwira abantu benshi kandi dukoresheje ijwi ritoya bityo amagambo twateganyije kubwira batubwira akagenda neza kandi bakayumva. Ifite sisiteme sharijeri ushobora kuba waba urimo urayikoresha telefone yawe wowe uri kuyikoresha yashizemo umuriro ugahita ucomekaho umugozi wa USB ugacaje. Ifitemo FM ubundi izindi migiseri ziba zifite aux input mode ushobora kuba wacomekaho mashini cyangwa n'ibindi bintu byinjizamo amajwi yo ikabitubura ariko iyi yacu yo ifite umwihariko yuko ifite na radio FM. Ira dryer yumisha imyenda none ira dryer uburyo ikozwe ifitemo amatara afite high resistance atanga ubushyuhe bwinshi cyane noneho inyuma hakazaho fan. Izo fan is producing air cyangwa zinjiza umwuka noneho uwo mwuka iyo ugezemo imbere urashyuha uwo mwuka iyo ushyushye n'ugenda ugashyushya noneho na wa mwenda noneho izo weto vapors ziri mu mwenda zigasohokera mu myenda irimo hejuru umwenda ugasigara wumva. Ni amarushanwa ategurwa n'umuryango utegura urubyiruko rwa Afurika ukabaha ubumenyi n'ubushobozi bwo kwihangira imirimo no kwiteza imbere Educate bafatanya n'urwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze REB. Umuyobozi ushinzwe programu mu muryango Educate Diane Kayigi avuga ko iyi mishinga y'abanyeshuri ituma barushaho kumenya uburyo bwo kwihangira imirimo kongera ubumenyi n'ubushobozi bw'abana ku bintu bigira mu ishuri agashobora kuba yasohoka akabibyaza umusaruro cyangwa bikamuteza imbere. So competition cyangwa amarushanwa nk'aya ngaya afasha ko abanyeshuri bafunguka bakabona ikintu cyashoboka bakanabona ukuntu amasomo biga mu ishuri ashobora kubyazwamo ubundi umusaruro baba bakiri ku mashuri cyangwa se barashoje kwiga. Umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze REB Dr. Nelson Mbarushimana yavuze ko bavugura uburyo isomo ryo kwigisha gahunda zo kwihangira imirimo entrepreneurship ryakogwagamo ndetse umwaka utaha abanyeshuri bakazajya babazwa icyo bazakora basoje amasomo. Nk'uko biri mu ntego y'inyigisho umwana cyangwa se umunyeshuri arangiza afite iyo business plan hanyuma noneho mu gihe arangije imishinga yarushije iyindi tugashaka abafatanyabikorwa ku buryo imishinga bayitera inkunga hanyuma
abanyeshuri mu gihe barangije iyo business bakoze bagatangira kwikora bagatangira kwinjiza amafaranga bakigirira akamaro ndetse bakakagirira n'imiryango yabo niyo gahunda ihari rero umwaka utaha tuzabyagura hanyuma turushaho gufatanya n'abandi bafatanya ibikorwa kugira ngo izi mpano abanyeshuri bafite zo kwihangira imirimo gukora byabasha no kubagira akamaro noneho bijye no ku yindi ntera y'uko baba bana bicuruza kuko hari biri aha ngaha mubona ko mu gihe bigiye no mu maduka bishobora no kugurwa kugeza ubu isomo ryo kwihangira imirimo entrepreneurship ryigishwa abanyeshuri bose hatagendewe ku yandi masomo biga bigishwa iri somo banashyira mu bikorwa ibyo bigishwa Jean Arakoze cyane Jean Paul turatsinze naho abajyanama b'ubuzima bo mu karere ka Gatsibo baramya ko kwibumbira hamwe bagakora ibikorwa bibabyarira inyungu byabafashije kwiteza imbere mu mibereho yabo ya buri munsi ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere bwo butangaza ko kuri ubu amakoperative y'abajyanama b'ubuzima amaze kugira amafaranga asaga miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda ni inkuru irambuye ya twateguriwe na Jean-Claude Manzi kwibumbira mu makoperative niyo nzira abajyanama b'ubuzima muri aka karere ka Gatsibo bahisemo aho kuri ubu mu mirenge 14 ikageze habarirwa amakoperative 19 afite abanyamuryango basaga 2400 hafatiwe ku rugero rwa koperative Koprapika yo mu murenge wa Kageyo ifite ishyamba rya hegitari saga 6 kureba mu vumvu aho kuri ubu ifite imitiba y'inzuki ya kijyambere isaga 70 n'indi 80 ya kinyarwanda abanyamuryango bayo bati mu gukora koperative byaturutse ku kuba mbere ntacyo twageragaho gifatika duhitamo kwibumbira hamwe kugira ngo dukore ibikorwa bitubyarira inyungu bakemeza ko mu myaka isaga 10 bamaze bakora ubuvumvu bimaze kubateza imbere bana banje bariga neza nta kibazo gihari ntago babura za mituweli turazira iha nta kibazo gihari kandi usanga barya neza usanga urugo abana bakeye bameze neza n'umuryango wanjye nta kibazo gihari nawe inyubako no mu rugo tubona kubaka gusanga bari abantu heza hakiye yasobanutse cyo wasanga mu rugo gusanga koperative irangiriye akamaro ishobora kuntangira mitiweli iyo twabonye ubwasisi ibindi bikorwa nkesha koperative yatugeneye buri muntu itungo ry'ihene ubu muri mujyanama wese uri muri koperative afite ihene mu rugo zirakidufasha cyane guye kuzunguka umuntu akashobora kujyana umwana ku ishuri akabona nuko atanga mitiweli ibikorwa by'iterambere nk'ibi by'abajyanama b'ubuzima bigenda bigaragara hirya no hino mu karere kandi mu bikorwa bitandukanye nko kubaka inzu zikodesha ubuhinzi n'ubworozi ndetse n'ibindi uretse kwiteza imbere kuri bo banatanze akazi no ku bandi baturage baturiye ibi bikorwa byabo faranga bampemba afasha mu buryo bwo kwiteza imbere umuryango wanjye ndetse no mu mibereho myiza nko kubijyanye n'ubwizigame mu kwivuza mu ubwisungane mu kwivuza mituweli yego niho mbikesha kuko iyo mpembwe hari byinshi bifasha mu buzima busanzwe bwa buri munsi mu mwaka ushize hakozwe igenagaciro ry'umutungo w'amakoperative y'abajyanama b'ubuzima mu karere ka Gatsibo aho ryagaragaje ko ubarirwa amafaranga y'u Rwanda asaga miliyari imwe umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukamana Marceline avuga ko kuba abajyanama b'ubuzima baratojwe kuba bandebereho ngo byabafashije kwiteza imbere mu mibereho yabo kandi akarere gahora kababa hafi umubare w'abagize imiryango yabo bishyura mituweli hakiri kare ikindi nta mwana w'umujyanama w'ubuzima ushobora kuva mu ishuri bitewe n'iki kwa kundi bihuriza hamwe uko bagira ibikorwa by'iterambere ubona bibafasha kugira ngo nabo ingo zabo zibe ari ingo ntangarugero mu mudugudu abajyanama b'ubuzima mu karere ka Gatsibo twabatoje kuba bore neza abandebereho kugira ngo abandi baturage babarebereho byayo bya bikorwa by'ubuzima bwiza kugira ngo abaturage babigireho ikindi twavuga n'ibigendanye n'ubuvugizi yo hari ibyo bifuza ibyo bakeneye bidushobe nka kare turabikemura ariko tukaba twanabakora n'ubuvugizi ndetse n'abafatanyabikorwa baza bagana karere muri gahunda y'ubuzima tukabahuza nabo kugira ngo barusheho kubafasha gutera imbere abajyanama b'ubuzima kimwe mu byo bifuza ni uko mu rugendo rwabo rw'iterambere bazajya bahabwa ubumenyi bujyanye n'ibyo bakora kugira ngo barusheho kwagura ibikorwa byabo Manzi Claude mu karere ka Gatsibo Arakoze cyane Manzi Claude naho icyumweru gisojwe inzego z'umutekano zibaze abaturage bagera muri 250 indwara y'amaso mu karere ka Rusizi mu mirenge itandukanye abavuwe barimo abari barahumye amaso yose barashima ubuyobozi bwiza bwita ku buzima bw'abaturage ni inkuru irambuye twateguriwe na Janine Ndayizeye namboneshaga rimwe Ababazwe nabo muri zone y'ibitaro bya Mibirizi na Gihundwe barimo barebeshaga ijisho rimwe abahumye amaso yombi n'abarwayishaza ubu baravuga ko banejejwe no kuba bongeye kureba
barashimye ubuyobozi bwiza bwita ku buzima bw'abaturage. Ubunyene tuvugana ejo bambaza ejo bundi bambaza ijisho rimwe uwo munsi twazaga ejo naho bambaga irindi bahunye naryo ririmo ishazare nini naryo ritangiye gukura. Imana ishobora byose, perezida wacu wa Leta y'Ubumwe nabo rufatanyije kuyobora uru Rwanda rwacu, Imana izabongerere. Kuko ubu ndi kureba ijisho ritabonaga ndi kubona riri kubona guhera ndabona yambaye uniforme umupira w'umukara n'ipataro y'umukara. Mfite Bibiliya ariko nkahobaga nuko iba mu nzu ntayisoma, ariko narebesha iringiri nkumva niryo rishobora kwihangana buke. Iringiri ryo rekada, ariko ubu yose ndi kureba rwose ndashima Leta y'Ubumwe n'Imana yacu. Ni igikorwa cyakozwe n'ingabo z'igihugu na polisi muri iki cyumweru kiri gusozwa. Hari hateganyijwe kubaga amaso 381, hakaba harabazwe 250. Ubuyobozi bw'ibitaro bya Gihundwe buvuga ko basigaranye umukoro wo kujya mu baturage kureba abasigaye bafite ibibazo by'amaso nabo bakavurwa. Ariko kugeza ubu ntabwo twari tuzi ko kese nk'izo zaba zihari mu giturage. Kuba rero baragiye mu giturage bakajya kureba abarwayi bagakora screening bahereye hasi, byaradufashije kumenya neza abarwayi dufite, tumenya ko dufite ikibazo kandi kigomba gukemuka. Tukumva tuzasubirayo mu giturage n'ubundi nk'uko dusanzwe dufitanye ubufatanye bwacu na Kabgayi, abasigaye tukabakorera ndetse tukanamenya neza niba koko nta bandi bantu basigaye bashobora nabo kuzakorerwa muri icyo gikorwa, cyane ko tugifatanije n'igikorwa cyabaye hagati ya Gihundwe na Mibirizi. Mibirizi n'ubundi hariyo kese nyinshi 226, iyo tuvuga izo kese tuvuga amaso 226, natwe twari dufite 155. Tugomba gusubirayo tukamenya niba koko ayo maso yose yaravuwe, cyangwa se niba hari ibibazo byavutseyo byatumye abo bantu bataza. Iki gikorwa cyo kubaga amaso cyaberaga ku bitaro bya Gihundwe cyatangiye kuwa mbere w'iki cyumweru tariki 6, gisozwa kuri wa 5 tariki 7. Uyu munsi abaraye babazwe bakaba bari gusubira iwabo, aho imodoka z'ingabo z'igihugu ziri kubasubiza mu mirenge baturutsemo n'amaso yabo areba neza. Jeanne Ndayizeye mu karere ka Rusizi. Imyaka isaga 5 imiryango itishoboye igera ku 133 mu byiciro bitandukanye itujwe mu mudugudu wa Bihinga Modo Village mu karere ka Nyabihu. Bamwe mu bagize iyi miryango barashima Leta imbaraga yashyize mu kubatuza neza, none ubu bakaba bakataje mu kwigira. Karixte Kaberuka yaganiriye nabo. Mbega njaga gacuro ngagenda gataha mu nzu yanje. Uyu mudugudu urimo inzu za 4-in-1 zigera ku 10, iza 2-in-1 zigera kuri 45, ndetse n'izo umuryango umwe umwe zigera kuri 3. Zatujwemo abataragiragaho kurambika umusaya bari babayeho basembera mu bice bitandukanye by'aka karere ka Nyabihu. Nari mbayeho imibereho mibi cyane mwana wanje, nararaga mu kazu mbese katambaye ikiro n'ibirenge ko bari baranjumbushije umupasiteri. Mbese nararembye cyane nako bari kukamvanamo. Mu myaka bamaze bahawe izi nzu, aba baturage bavuga ko batagihangayikishwa n'umutwaro w'amafaranga y'ubukode muri rusange. Wenda urugero umwana wanjye ntiyajya igigu nari kuri ibyo. Ikindi wenda umwana wanjye ntiyari yarazi inyama bunari kuyirya. Ni icyo mbega ayakodeshwaga nyaguriragamo abana akantu umwambaro inkweto. Ndi umugore ndiyigize nje inshuro ngataha nta konde ndi gusabwa ngo ndahubuka mu nzu ngo bavuge ngo uri mu konde tuvire mu nzu. Ubu ntuye ndi umugore ndiyigize pe. Paul Kagame hari aho yankuye, ntagomba no kumva nkamutora 100%. Yambereye igisubizo, hari aho yankuye ntari nshobora kwikura. Ibi byose ngo ni imbuto y'imiyoborere myiza idaheza ikomoka ku buyobozi buhora buhirimbanira gukemura ibibazo by'abaturage, cyane cyane abatishoboye. Ndaryama ngasinzira, ndi kurara kuri matora, ndarayiryamagaho, ngicara ku ndebe, akagongo kari karavunitse. None ndamushimye cyane, yamvanye mu buzima bubi anjira mu buzima bwiza. None ndamuramutsa cyane, umwanzi umwanga atsindwe mu izina rya Yesu. Hari imitego y'imuhiga yo hasi n'iyo hejuru, ahagera hose Uwiteka azamugwanire ku rugamba n'ingabo ze. Ndamupenda sana, ndamuvote. Ntabwo nari nzi ko nzayibona, ariko kubera perezida ndamushimye. Kagame Paul ndamushimye. Ubu uryamye bimera bite? Numvaga ameze neza.
kuryama gasinzira ngasinzira nise byarimeze bitu narimeze nabi ndagiraho ku warashumbikaga ni naracumbikaga none ubu ntago gicumbika singe cumbika nabonye icumbi Kagame yambaye icumbi ryo kubamo gutuza neza kandi heza cyane cyane imiryango itishoboye muri imyaka isaga 7 ishize no mu myaka yayibanjirije ni bimwe mu byari bikubiye muri manifesto y'umuryango wa RPF Inkotanyi uyu mudugudu ubatswe ku bufatanye bwa karere ka Nyabihumu urengerazuba bw'u Rwanda n'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB polisi y'igihugu umuryango wa RPF Inkotanyi ndetse n'icyari kigega cyahoze gitera inkunga barokotse genocide yakorewe abatutsi batishoboye FARG Calixte Kaberuka mu karere ka Nyabihumu arakoze cyane Calixte Kaberuka naho mu gusoza icyumweru cy'uburezi gaturika ku rwego rw'igihugu Minisiteri y'uburezi yatangarije umuhanga ko leta y'u Rwanda ishyize imbaraga mu gushyigikira imishinga y'ikoranabuhanga no guhanga udushya ihereye mu bana bakiri bato ni inkuru irambuye twateguriwe na Alex Namahoro dukora uburyo wajurinda umutekano w'inzu yawe udahari kandi mu buryo bw'ibanga mu bibanza by'imurika bikorwa by'amashuri gatolika abiga muri eteka ishuri ryisumbuye ry'imyuga n'ubumenyingiro rya Kabgayi baramurika imwe mu mishinga irimo ikoranabuhanga n'udushya umwe ni uburyo bwo kubaka inzu ifite inkuta zishobora gutanga intabaza mu gihe zacengewe n'amazi akagera ku kigero cyo kuzisenya n'imvura wenda irimiragwa ariko biraza kunsaba ko nshyiraho imbaraga nyinshi cyane sunike kugira ngo rukuta rwacu cyangwa se zananga makuru zacu zitumenyeshe ko hari ikibazo cy'amazi menshi ari kuza. Mwese mubibona ko bise bitubwira ko hari amazi menshi cyane aje ku rukuta rwacu ashaka gusenya. Umwe mu barezi bo muri iri shuri Ngendahimana Isaac agaragaza ko mu mishinga nk'iyi bibanda ku gushaka ibisubizo ku bibazo byugarije abaturage abarebye cyane ku buhinzi ibiza n'umutekano wo mu ngo. Aho dufite uburyo bwo kuvomera ariko mu buryo buri automatique mu buryo bwikoze ku buryo niba ubutaka bwawe burimo amazi byikupa aba nta yarimo bikavomerera atari ngombwa ko hari tukagira indi projet ijyanye n'uburyo ushobora kurinda umutekano wawe aho umuntu aje agafungura udahari telefone ihita iguhamagara ikakubwira ko hari umuntu uje wawe icyo gihe rero n'ijisho ry'umuturanyi ryakora kubera ko mu gihe udahari umuturanyi nawe ushobora kumubwira kareba ikibaye iwawe abafite ubumuga bavuga ko bashima leta y'u Rwanda igenda ishyiraho politike zibafasha kwisanga mu burezi ari nabyo bibazamurira icyizere cyo kwisanga mu rwego rw'ikoranabuhanga no guhanga udushya Sekarema Jean Paul ni umukozi wa Nidoro ihuriro ry'imiryango nyarwanda y'abantu bafite ubumuga umuntu ufite ubumuga agomba kumenya ko ikoranabuhanga aho tugeze ubu linadufasha muri independent living mu buryo tubaho hari ibyo nashobora gukora kubera ingingo ariko nkashobora kugikora kubera ikoranabuhanga rigezweho Musenyeri Filipo Rukamba ukuriye komisiyo y'uburezi mu nama y'abepiskopi gatolika mu Rwanda avuga ko imishinga y'ikoranabuhanga no guhanga udushya bayihuriyeho na leta igishimishije cyane nuko hari amashuri amaze kwigaragaza ku ruhando mpuzamahanga nk'ubu ngubu hari amashuri menshi nzi yagiye ajya mu gukoresha amarobo amashuri yagiye no muri Amerika nk'inyanza bagiyeyo muri college n'abandi guhanga udushya ni ugufasha uwo mwana ugendera ujyana na leta kuko nabyo kuko akenshi biranaruhanya kuko ugomba kumuha uburyo ariko iyo ufatanije na leta n'abo bana bakagenda bafunguka akenshi ni programu za leta na leta ikabyinjiramo igafasha abo bana hagiye hari abagiye muri Amerika ibyo bya robo bagiyemo bahuye n'abana bo mu bindi bihugu biga muri za Korea ndakeka hari igihe babikoreye muri Amerika bagiyeyo kabiri gatatu Gatabazi Pascal umujyanama mukuru muri Minisiteri y'uburezi avuga ko mu gushyigikira imishinga y'ikoranabuhanga n'udushya politiki y'uburezi mu Rwanda ubuyitaye ku banyeshuri bakiri mu myaka yo hasi reka nifashije gato ibyitwa competence based curriculum yaje ishaka gufasha abana kugira ngo bige ariko banatekereza mu buryo bwagutse ariyo hashobora gushyigikira n'izo innovation mubona mwumva ibintu bya artificial intelligence aho bigeze uyu munsi dushyiraho politiki rero nk'igihugu kugira ngo abana bagire urubuga mumaze kubona abana bakora ibintu bya coding ibintu by'ikoranabuhanga ni nabyo bibyari bimwabonye mwabonye perezida wa Repubulika bahemba ku rwego rw'igihugu bira rero bitanga message yihuse no mu mashuri yacu kugira ngo dufatireho
Kwijanisha rya 52 amashuri yo mu Rwanda aracungwa na Kiliziya Gatolika harimo ayigenga nayo ifatanya na leta kubwa amasezerano. Ministeri y'uburezi ivuga kwishima uruhare iyi Kiliziya ifite mu kuzamura ireme ry'uburezi no gutoza abanyeshuri indangagaciro na kirazira nyarwanda. Alex Namahoro, Imuhanga. Abanyarwanda 22 barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bashyize ahagaragara ahantu 22 barokoki ni igikorwa cyabereye ku rwibutso rwa Kigali ku Gisozi, aho ubu bushakashatsi ngo bwo gukora amakarita mbarankuru ku buhamya bw'abarokotse Jenoside uzafasha cyane cyane abakiri bato gusigasira amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni inkuru irambuye twateguriwe na Cedric Irakoze afatanyije na Janvier Mbonyumuvunyi. Kuva mwaka w'ibihumbi 2005 nibwo umushinga wo gukora amakarita mbarankuru y'ubuhamya bw'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi watangiye. N'ubuhamya benshi bemeza ko bukoranye ikoranabuhanga ridasanzwe rizanafasha gusigasira amateka y'igihugu cyabo. Mbega navuga ko hari uburyo bwa gihanga bwiyongereyemo bugaragaza utanga ubuhamya, ubuhamya bwe n'ubuhe, ese ibyo avuga byabereye ahagana hehe, byabaye mu kihe gihe, kandi bikajya nyine uburyo bigenda bigaragara cyane cyane ku makarita, nicyo gishyashya kubishyira mu buryo bw'ahantu ku buryo reho bwabereye, kandi abatambye ubuhamya unagenda ubona noneho ese nihe ubuhamya bwabo buhurira. Gacari Marie Jose n'umwe mu batanga buhamya bahungiye muri Canada, akaba yaragize uruhare runini muri ubu bushakashatsi. Asobanura ko buri muntu wese warokotse aba afite aho yarokokeye ndetse aho hantu hakwiye gusigasirwa akibukwa. Anavuga ko ikoranabuhanga rizorohereza abakiri bato kwiga bakamenya amateka y'igihugu cyabo. Rero burya ahantu habari inkuru. Mu buhamya bw'abantu duhera ku hantu. Jenoside ikirangira twarahuraga tugati umuntu ubonye arokotse gati warokokeye. Ahantu haguma mu mutwe wacu. Hata ahantu hatariho twanakwibagirwa. Kuko niba nararokokeye muri Saint Paul undi imirimo muri Korine nta gushobora kubyibagirwa. Uzajya uhanyura ubyibuke abantu mwahabanye bibuke aho wavukiye, abo mwabanye, abo mwaturanye, aho wize. Donc cya mbere ni ugusigasira amateka, icya kabiri ni uguha agaciro abazize Jenoside yakorewe Abatutsi, ni ugukomeza kubabeshaho, kuvuga ko babayeho nta wari ufite uburenganzira bwo kubambura ubuzima. Kuri twebwe no kugira ngo bakomeze babeho amateka yabo yakuzasibangana. Ikindi rero ni no kugira ngo mbese ubumenyi bwiyongere. Ubu ngubu ikoranabuhanga ririhuta cyane, ntawamenye ejo icyo baza icyo umuntu yazavanamo. No kugira ngo rero no kugira ngo mbese kwinspira nk'abana batoya, abantu biga nko muri secondaire nizeye ko bazaboneka bakaza gusura, abiga muri kaminuza birinspira. Professeur Sébastien Cancard ni umwe mu bashakashatsi bo muri kaminuza ya Concordia muri Canada. Yasobanuye neza uko uyu mushinga watangiye ndetse n'akamaro kawo muri rusange. The project started about 15 years ago. Hashize imyaka 15 ubu bushakashatsi bukorwa. Twatangiye dukora amakarita mbarankuru ashingiye ku nkuru z'abantu bahohoterwa barenganywa ku isi yose. Ndetse muri izo nkuru 80 muri zo zari z'Abanyarwanda. Ntabwo twakoze amakarita kugira ngo dushushanye gusa, ahubwo tugumana n'amagambo yabo tukongera kumva neza imbamutima n'amarangamutima babaga bafite. Iri murika ry'amakarita mbarankuru y'ubuhamya bw'Abatutsi barokotse muri Jenoside bagahungira muri Canada rirafungwe mu gihe kingana n'icyumweru cyose, aho Abanyarwanda baba mu mahanga bakangurira Abanyarwanda cyane cyane urubyiruko kuza kwihera ijisho dore ko ikoranabuhanga rikiri rishya kandi rifite umwihariko mu gusigasira amateka y'u Rwanda. Cedric Irakoze, i Kigali.
mwakoze cyane gukurikira amakuru ya televiziyo y'u Rwanda yo kuri uyu mugoroba. Ndabashimiye ngena rutonze Providence Shadia, mukomeze kunogerwa na gahunda zose za televiziyo y'u Rwanda.